Guys, mbanje kubaha ikaze, abakunzi bacu ndabasuje cyane. Reka mbabwire yuko nari mbakumbuye cyane. So guys, nkuko mubizi rero, dore ndi kumwe n'umukunzi wanjye. Gahunda ni ya yindi, ni kubagezaho ibyiza gusa, ariko yarandakariye ubushize, Mana nyagasani. Guys, gusa twariyunze, ariko na n'ubu aracyandakariye. Yambwiye ngo ahantu ibintu byabereye ngo ariho tuzabisoreza. Kuba byabereye imbere yanyu, rwose mbanje gusaba imbabazi. Byarangiye murakariye, ndakariye. Nziza, ongeraho "mujijije ubusa", byongereho. Guys. Murakariye, mujijije ubusa, byongereho. Ese ubura nakujijije ubusa? Uracyafunga Oya, umutwe. Murakariye. Byarangiye ndakariye, unjijije ubusa. Ntabwo bwari ubusa, kubera yuko ibintu byabaye byarabaye. Ibaze kubwira umuntu ngo kuko mubwiye ngo inshuti yawe yambwiye ko inkunda, ubu se kuba afitanye gahunda n'iyo nshuti yawe, mwanza kubivugira hano kuri kamera? Nta raison nari mfite yo kurakara, natamubwire, ntabwo nari mfite raison. Nyine wagombaga kurakara, yego, ariko ntundakare kuri rwa rwego ukambaza kuki watinze kubimbwira. Ariko ni impamvu nanze kubikubwira, nanga kuba nazana ikibazo kiri hagati yawe nawe, ariko nanone nkakora ikintu gishobora gutuma ntegerana nawe cyane, kugira ngo urebe ko bya bintu yambwiye nabihaye agaciro. Aha ntacyo. Nanjye rero narakubajije ikibazo, nakubajije gusubiremo aha ngaha. Oya, byabaye hariya, ntabwo impamvu njye nari mbanje Mbese kubibabwira. Waransubije, tuje kubikemurira hano. Nyine njye impamvu nari nyine twabikemuye, twaranabikemuye, ahubwo nuko wakomeje ukavuga ngo tubizane hano. Mubaze wanjye kugira ngo dushwanire ku kazi kawe. Abantu bose baca hariya Guys. babone ko wabaye nsubiza kandi. Kuba wansuye. Nindetse intambara hano, nindetse intambara hano, Si ubwo niwo uzajya uhora uhaza. Abakiriya, si ubwo nk'abakiriya bakabona chéri wanjye yateje akaduruvayi mu iduka. Barata ni chéri wanjye, ariko aranstressa byataye. Nizere ko Ugustressa? Mushuti Kandi waranamumenye, dore ukuntu uri gukubaganya mu biti. Inshuti yanjye, Dore inshuti urutoki bwiwe. Cyaza, reka mbabwire, inshuti nizo muri kino gihe nta nshuti zirimo. Niba ufite inshuti yawe y'umukobwa, mugira inshuti yawe musangira, ariko ibintu bijyanye n'urukundo rwawe n'ubuzima bwawe ubimuhishe, kuko abakobwa b'iyi minsi, Mana yanjye sha. Babaye iki? Nta kintu mvuze, ariko abakobwa bo muri iyi minsi ntabwo ari abana beza. Uba ufite chéri, agatangira kwishakishwa kumenya ngo amakuru ya chéri wawe, ese ameze gute, ese mumeranye mute? Kumba ashaka kumukwiba, nako nta nubwo ari kumukwiba da. Reka mubwire. Ashaka kumushingaho. Umva mubwire, ishusho. Yagushinzeho. Hani sweetie. Yagushinzeho. Umva mubwire, buriya batwara wagiye wijyanye. Ndetse umuntu muzima ufite umuntu ukunda, undi araza akagutwara gutyo gusa, urwo rukundo ntabwo ruba rukomeye, ruba rwubatse ku musenyi. Ese uko uba mbona, ubona ari ndi mu nshuti zawe ushobora kugira? Ntawe rwose, nawe. Yitwaje iki? Niyo mpamvu, Banyarwanda, tugarutse aha ngaha turi kubabwira ngo twariyunze. Twariyunze, gusa hari abantu bagishidikanya. Niba tutabagenza gute? None se chéri wanjye, Oya, nabisubiza. ngusabe? Nta kibazo. Sitwiyunze? Ni urwara rwanjye rwavunitse. Udutoki twe. Njyana muri salo kugira ngo unyereke ko twiyunze, umbabariye. Ujye unyumvira kandi rero nawe. Ii. Buri kintu cyose kigenda n'igiciro. Oya, se si byo bintu bigaragaza Mbese ko wata akazi ngo tujye muri salo? Ndashyiraho umuntu. Yewe. Hari undi muntu hano dukorana. Ese nari ko namwe abachéri banyu bameze? Oya, none se kujya mu kazi, kuba ndi mu kazi, nkaba najya gukoresha inzara, ni hano ruguru gatoya, ndagenda. Maze ku Nzikore. mwanya ungana gute? Ni iminota mikeya. Ingahe? Nyine biterwa. Biterwa, izo ushaka nyine bazikore. Dore kwanza izi twazishyizeho ryari? Zimaze igihe kingana gute? Ibyumweru 2. Mu by'ukuri, muri byumweru mukirisha abachéri banyu inzara? Mbese sizere ukuntu zazamutse, ziba zakuze. Muri byumweru 2? Yego. Bino bintu ntabwo nari nzi ko ari gutya bimeze. Utangiye kwicuza? Oya, ntabwo nicuza. Ntabwo nicuza, ntabwo nicuza. Kubera ko mbere nabyikoreraga. Oya, ubu oya, nibwo ntabwo utangiye. nicuza. Oya, turagenda, nta kibazo, turagenda. Amafaranga yose ndi bukubwire uyishyure, nako urabanza uyashyire kuri telefone, urabanza uyame hakiri kare. Ko utangiye kurakara se? Ibaze ngo ikintu ashaka mbere ngo ni amafaranga. Oya, kugira ngo twiyunge nyine, kugira ngo oya. Okay, reka nkwereke. Nta kibazo basi. Ukuntu bigiye kugenda, sibyo? Nta kibazo, tugiye kugenda muri salo bagukorera inzara uko bisabye. Gusa Wowe aka kara ntabwo kakabangamiye. Gusa nawe uvuga, mbwira gusa nawe inyogosho bari bumwereke byose ngiye kujya gukuraho ikibazo cyose. Sibyo? Kuko mbimanyemo n'iminsi, abantu bose bamaze no kubimenya, baranabihaza. Bijya kuri bino bisuko kiyo nyogosho ihagaze kandi ku mafaranga yawe. Si ubwo ngubwo. None ubwo Nyine abakiriya ndabona kandi andi mafaranga. Reka nkwereke, tujye kureba kuri MoMo, sibyo? Oya. Guys, tujye kureba kuri MoMo. Kuri MoMo ni amafaranga y'abakiriya. Kandi ubwo ko abakiriya bataraza. Nyine hari ay'abakiriya baje mu gitondo. Si bose nyine, hari abandi Bakenera se mfate amafaranga? Amafaranga tugiye kurebaho, turasanga nihatari amafaranga ushobora kwiyogosheshamo ukanasagura, nidusanga ariho. Ugiye kwiyogoshesha cyangwa ni ugusuka? Ngiye ndakura bino bisuko banyogoshe. Kubikuraho ni amafaranga, kubishyiramo ni amafaranga. Hari umuntu wanjye ubiburaho kubona babitse, ahubwo wenda kongera gutekaho ikintu kintu bwagishyize. Ngiye gushyira ordinaire byose. Ariko n'ubundi ko byenda kuringanira, ariko wowe ibyawe bisha nta ribi. So nibyo ngibyo utangiye. Yazirika amabwire, namwe muramuzi, aramutse akagushora igiceri cye cy'ijana, ni kwa kundi ugiye gutega moto ngasanga kuri mubona amafaranga ariho, namwe wanyohereje desa, mwuzuza 700 niba ufiteho sensa. Sinyaguha. Arayampa. Yacurirwa igihe kingana gute ibiceri 200? Genda gucyura. Noneho nta nzira yo kwiyogoshesha, ndagenda guteka. Ko nkubwira ngo nanjye wanimije 200 cyangwa 500. 500 iki y'ibiceri? Wonse aba yiki? Ese njye mba nyagucyuriye cyangwa mba ubundi se kuki uba utanyishyura, ko uba umbwiye ngo ni nyagutiye? Ibiceri desa. Iyo nguhaye 100,000 ndabikwaka? Ni uko mba ngiye kubikoresha. Mu nyungu zande? Zawe bwite, yongere zawe bwite. Shuri utangire ibyo bintu, tugende, ngiye Si byo. gukoresha inzara hakiri kare. Twabyumvikanye. Aya masaha Urankoreshereza, nyakoreshereza, si byo se? Reka gukundana no gushyira hamwe bagafatanya. Ibi bintu ko bivugiye kuri kamera? Reka twabishyize hanze neza, cyo guhisha abantu gihari. Ibi reka tukabivuga turi babiri. Oya, okay, umva mubwire chérie, umva mubwire, nta kibazo. Njye nzikoreshereza ubutaha. Oya, nta kibazo, tugende gukoreshereza. Tugiye Nta kibazo, tugende. Oya, nta kibazo, oya. Utangiye kurakara. Sibivugiye imbere ya kamera, agiye kunkoreshereza inzara. Umva se mubwire chérie, nari gutera blague, ntabwo ndi Ugiye kunkoreshereza inzara, mukoreshereza umusatsi, sawa. Uravuze ngo urukundo ni Dore ko oya, n'ubundi Si uvuze ngo urukundo ni- dushyira hamwe n'ubundi. Ese tujye ukiraho desa kuri moto iyo Si uvuze ngo ndayagucyurira, sawa. Hoya, ntabwo ujya uyanyurira pe, hoya, nta n'umunsi wari muri ayanyurira. Reka tugende dukoreshe inzara zawe, sibyo? Ibintu bibangire bijye. Reka mpamagare rero uriya mwana ugiye kunsigariraho, sibyo fu kamubwire. Ubwo rero kamera ni yayifunga, turaza gukurikira, turaza. Guys, mubane natwe rero, tugiye dusezeranye kuri bunkoreshereze, ngiye nkazagukoreshereza umusatsi ubutaha. Siko Gusa avuze? mujye muza guteza umukunzi wanjye imbere. Yego. Kuko murabona ko amafaranga, nk'abantu mwe tuba dukeneye amafaranga, dukeneye kubaho. Uko muzagera mumuha amafaranga menshi bizatuma sound sinyisha ubwo. Sound Ariko iriho yanjye. Cyane. Iriho chérie, siriho? Sawa. Iriho. Ye. Nari namenya kubikoresha ubu, nari nagiye kubara fagitire, nari nagiye kubara fagitire. Amafaranga agiye kugwa, mujye muza mumuteze imbere, wenda ahari nk'abantu mwe wabonamo undi uhuye nako. Wararushye. Oya. Ndashaka gukomeza gushyiramo utuntu two kuruhu, nzaza mvumbura uno muhungu kuri kamera. Wararushye. Uravuze ngo wararushye, mubaze bakuru. Unyibukije muri cya kiganiro cya mbere twakoze, indege igacaho, ahita avuga ngo wiyumvishe uretse indeba mu Ngende indege. Ahita avuga ngo akadege. Guys, rero muze muneze imbere, ngorera hano muri CHIC, kuri floor ya mbere, ku muryango wa EE01, muze Amavuta muneze imbere, arafite amavuta y'ibintu gukesha uruhu. byose. Ari ntabwo ari ugukesha uruhu, rutuma uruhu nyine rusa neza. Yego. Nyine ay'abana. Siba wabona se ukuntu usa wowe? See my Mwazanye face. abachéri banyu, Look at bazanye face. abachéri wanjye. Look at my face. Ukuntu tuba dusa, ibyango tuba dusa. Muzane abachéri banyu base nka chéri wanjye, muze abachéri banyu nabo b'abakobwa, mwa bagabo mwe namwe abasore mwe, hano ntabwo duhenda, ndahendahenda rwose. Muzane abachéri banyu tubiteho, dufite amavuta meza y'ubwoko bwose, murabibona namwe, as you see. Tugende mu mafaranga yawe. Ndabizi Umunsi ntabwo rwose. ukora amafaranga yo mu kazi, ni amafaranga, urabona ko ni ku itariki Gusa ku mushobora matariki kwibaza make. impamvu twakoreye hano. Uyu murezi muramuzi ko agira udushya twinshi. Ndi umurezi. Twapanze gusohoka kujya kurya kare, arabura. Ngenda nicara ahantu mutegereje, ntegereje ko aza kuhansanga. Twari twavuganye ko tugomba guhura. Ibi ntabwo byari Kabivuge. ngombwa kubishyira imbere ya Kabivuga, ariko kamera. ntacyo byambabaje reka. Guys, kugeza ubwo mwisangiye mu kazi, nsanga yicaye ahangaha, kandi aho twagombaga guhurira ari we wanahambwiye, ari nawe wabipanze, nkaba ngeze aho umusanga ahangaha mu kazi. Tumaze gushwana mu kanya bya hatari, nuko ari kubona turi guseka, ariko twe twashwanye bya hatari cyane. Ariko nzi ko tureba ntiyunge buriya. Shalom agira umujinya. Umujinya we, guys, ibaze kugira ngo umuntu agufate, akwicaza ahantu umurindiriye, kandi bakubwiye ngo umusangire, sibyo, lunch, ugategereza umuntu ukamubura. Gusa ibyo ni ibiki? Nisobanure. Ntabwo wakwisobanura ahangaha ko nta mpamvu wama Wanjye mu mwanya wo yumvikanisha. kwisobanura, kandi muri kubibona ko nari ndi mu kazi, nari mfite abakiriya rata, nari mfite abakiriya. Bari bubimbwire nkaguma mu rugo. Basisuri, sinagusabye imbabazi, uragira ngo Byari ubigire byaraye kuri byaraye, kamera. nta kibazo. Ubwo uragira ngo uri gushaka impamvu zo kugira ngo tutajyana, ngo ujye kunkoreshereza izabo. Hari tugiyeyo, turajyayo rwose, igihe nemeye ibintu bikora. Twagiye rero, guys, mubane na wowe kurambabariye. Cyane. Ngaho seka. Byanze. Oya. Udutoki twa Good. Ngaho. Udutoki twawe tugira Ese izi ntoki muzikundira iki? Utuntu bayikoresha twa gutya. Tugenda unkoreshereza inzara, nkoresha intoki neza. Ujya ubona ukuntu tugira gutya? Twumvikana udutoki ukuntu dukoze. Tubanze tugere muri sita, turebe ukuntu biba byifashe. Twembi basi. Bene wowe kutazi. Abene abene. Ikosha. I love you, not just words I say. It's my heart beating every day. I love you just the way you are. Through the storms and under the stars, I saw the light shine in your eyes, and the world turned beautiful. No lies. Your voice calms every fear I hold. With you, life's stories unfold. When we're together, time stands still. Tears turn into joy against my will. You pulled me from the darkest night and taught my soul how to love right. Yeah. I love you, not just words I say. It's my heart beating every day. I love you just the way you are. Through the storm and under the stars, love. Oh. I don't want a tomorrow without you near. What's the point of dreams if you're not here? You are the wish I whispered to the moon. You are the rhythm to my every tune. Even if the world should fall apart, I'll never walk away. I gave you my heart. This Sibyo? Reba, akandi kazi nari mfite kapfuye, umuntu agategereza amasaha ngaya kubera inzara ko mbese basimbura nkagenda. Ntabwo nzi ko bitinda gutya. Reka kurakara, chéri wanjye. Ntabwo ari ukurakara, ntabwo ari ukurakara, bébé. Basi nawe ujye ubyumva, uri kwicara umwanya ungana gutya utegereje gukora inzara. Njye sinzagutegereza wagiye guhindura ibisuko. Ndabizi neza ko utantegereza. Nzagutegereza. Chéri, yarabaje. Utangiye kurambirwa. Ntayo ndabona, ntabwo rwose tujye tubyumva amasaha angana gutya. Sawa, tugeze tugende.